Ni inkuru nyinshi zitandukanye zirimo kuvugwa mu bitangazamakuru byo mu Rwanda ndetse no hanze y'imipaka y'u Rwanda, zirimo kuvuga kuri uyu muhanzi uzwi nka Papa Cyangwe, aho ku ruhande rwe abitera utwatsi akabifata nk'impuha zirimo kuvumvugwaho nubwo atari yatobora ngo agire icyo abyeruraho. Yes we ubundi ibi nibyo mba nshaka, nta mahoro nshaka muri no mihanda. I do not want peace. Muri fe dorani ntugira aho ujya. Uwitwa Lewisi Papa Cyangwe niwe bita Kivumbi bari mu ntambara y'isi ya gatatu, ubwo nimureba naba marasa batarukira papa. Kuba ubungu Papa Cyangwe yarambwiye ati ndagiye, wenda nshobora kubwira gutyo uburyo yabimbwiyemo ngo ndagiye, ariko hari ubundi buryo byagenzemo, ariko niwe wateye intambwe ya mbere kumbwira ngo ndagiye, ntago ndi hano. kushobora kuba umubeshyeye. Inkuru ya nyayo nuko aka kanya tuvugana uwitwa Papa Cyangwe afite umugore uburyo bw'ibanga, gusa ntago bikiri ibanga kuko umusesenguzi nyine ubwo abishyize hanze. Noneho muri iyi mihanda ni danje ndagaswe. Baba we harimo icyo bita gukura ukibagirwa iyo waturutse, cyangwa se ngo amazi arashyuha, amazi yashyushye yibagirwa iwabo wa mbeho ndagaswe. Papa Cyangwe agarutse ari muri bifu zikomeye cyane, yihanangiriza kubita shwanya abantu bose yohereza mu bigori. Papa Cyangwe yewe ngo Roki wamuzanye ngo ari hehe? Roki ni umusaza. Papa Cyangwe Roki ni umusaza kandi akurusha n'ikofi. Jibyemera Papa Cyangwe, jibyemera kabisa. Muri iyi mihanda none ibintu nyuma ya saga ya The Ben na Blues Melody, none Papa Cyangwe aje amena hasi umuceri, shwana na Roki kirabiranya kabisa, ibintu byose abishyira ko mugaragara, avuga ati burana n'ikintu twavugana, araza gushwanira na Kivumbi. Ese mufite Kivumbi ni umusaza mani, kirikinye trap yiwe arakurenze, buriya old school yawe ntabwo iryohera kabisa. Kivumbi ni king kabisa, nawe uzitegereza urebe, Kivumbi ni king. Fata ku mabuno we, nta kibazo mujye mugira na beef, ariko Roki ewana ni exception kuri wowe tu, ni exception Roki kabisa. Ibintu biba byaturutse ku bundi rwego, noneho ndagasha umuziki nyarwanda murawishe mutahiriza umugozi umwe. Nicyo nababwira mwabasaza mwe b'abasani b'abanyarwanda, mutahiriza umugozi umwe, then umuziki wacu uzagera kure hashoboka. Mujye mureba muri Nigeria kugira ngo bafate umuziki w'isi ndetse n'uwa Afurika, nuko bashyize hamwe barakorana na ibintu by'amatiku wapi. Yego beef ziba ariko ziri zidakanganye cyane. Kubifata ukajya mu bantu ngo mu bigori wana ngo Roki wanzanye ngo hehe ngo mu bigori, ntabwo ari byiza, ndagusaba cyangwa ntabwo ari byiza kabisa. Byongeye umuntu wagufashe ukuboko akakuzamura uri igitambambuga akakugira umwangavu, then ukaba nawe uri umuntu w'umugabo, ewana icyo wakimushimiye kabisa, kuko yarakoze kabisa, yarakoze kuko yatabaho sinibaza kubura aho ngaho. Then rero isuzume urebe icyo gukora.